ubwoko. Yego. Sibyo? Yego. Jay-Z yabaye akagara. Sinzi, wenda tuba tunagiye no gutandukana. Twotandukana pe. Ni umutandukana. Twotandukana. Aya, ariko numubwira ngo yirege. Yirege. Yirege, yegera abandi bagabo b'imfura b'amadubu. Yirege ace ku ndaraza cyane, ni ukuri. Rero ya turabakiriye, abakunzi bacu, abafana bacu, abakirisito, abashumba mwese aho muherereye, Imana ibahe umugisha. Twakiriye abakristo bacu bari muri Amerika, muri Arizona, abari muri Iowa, abari muri Texas, abari muri Kansas, abari muri Tennessee, abari muri Utah, Ohio. Ariko ndi kuzivuga ko wabaye nuko. Wagira ngo wabaye. Abari muri Australia, Canada, za Calgary, Edmonton. Zose bibamo abantu. Nayo yandi hari. Mushiremo na Kongo. N'abari muri Congo iwanyu. Niwe wacu. Nzi iwanyu ntiyari abantu bacu? Cyane. Hariyo abantu banyu. Nihoga muri kapitale. Muri kapitale. Ese bahita gute da iwanyu? Iwacu mukamanyura. Dusuhuza abantu bo mu Kamanyu. Mfiteyo Steak. mfiteyo n'abana mbere se wabo. Umwe yaherutse kuza kundamutsa, ariko mu Kamanyura haba umubiri mwiza. Aba ni abana beza. Ntabwo ari umubiri gusa. Ya, rero turabakiriye. Wewe wiyumvemo ikaze aho uri hose, igihugu utuyemo icyo ari cyo, niba hari n'abatuye munsi y'ubutaka, namwe mudukurikirana turabakiriye. Buriya twamenye ko kuri abantu benshi badukurikirana n'abo tutazi twebwe. Cyane aho, ariko abo tuzi ntabwo bazadukurikirana. Abo tuzi cyane. Ngo muratuzi, ngo ntimuze, ngo urashaka kundeba, ngo uranyebewe se? Oya. Ariko bazadukurikirana n'abo tutazi, kandi biza biba byiza cyane. Twakiriye abantu bo muri, ayi wowe, nari mpibagiwe, kandi hari umubyeyi w'umukunzi wacu uteye ubwoba, yaravuze ngo nintazaza mwiyegereza ngo ikanisa azaryabura. Azarikura. None twakiriye abantu bari muri Norvège. Mama Ngeneye kabisa, turakwakiriye kandi twarishimye ku bwa Ngeneye. Tuzomutahira ubukwe. Ya, Asante sana. Nakiriye iwacu hano Senegal. Ariko Senegal baragukunda abantu sha. Nanjye ndabakunda. Ndabakunda, abankunda bose. Nanjye ndabakunda. Ikibazo ga nuko tutaba tubamenya. Kandi nicyo ngo kibazo, abadukunda ntituba tubamenya. Ariko tugiye tubamenya zoba ari byiza kurushaho. Noneho ga muze mutwandikira, mwama mutubwira ati mbakurikirana ndi uwahangaha n'ahangaha, nitwa kanaka. N'ibinarimba ushireho nimero yawe. Cyangwa upfininge agafoto kawe. Noneho ga ibicika byarabaye. Uherutse kubona umugabo witwa Kabuye? Oya ye. Umugabo ntabwo nabashije kumubona. Ntabwo wamukuru uko iyo nkuru ntiwayikurikiranye neza. Oya ngayi. Inkuru ya Kayole. Kayole. Kayole naragakurikira, ariko numvise n'ejo bundi mbona n'abandi bagabo bari kukavugaho. Ako kantu kari kameze gute? Noneho njega nje sinza nanabyitaho cyane kubera ko nje ndi Twirwaneho. Twirwaneho kabisa, ntago nza nja muri biriya bindi kuko ndi Twirwaneho, ariko ahantu ugana mukurikiraniye ni hamwe. Abantu batazareba Nyakinshasa, mubayeho mute? Naje nkunda, nimba ari abantu nkunda nakurikirana ni Nyakinshasa. Abantu batazamureba, mubayeho mute? Nyakinshasa. Ndatekereza ko abantu batazamureba amakuru bafite ni make. Ni make cyane. Ni make, ni make. Uriya yabaye nk'indi radiyo nawe. Kandi ni Azamukurikirana. authentique. Bamukurikirana babwira amaherekezo. Yaravuze yari kumwe na Charles. Charles kiravuga ngo Kabuye ngo yaravuze ngo azagura ngo mashini ngo y'idolari 500. Tuzamubwira ati ese iyo mashini akagara kose kazokwigwamo? Keretse niba ari bo bazacumbika. Wagira ngo izaba ari inzu y'utugara se? Oya, iyo mashine yogure ko bazagira utugara tuba tugira ngo niko tugira amafaranga kurusha amadubu. Oya. Amadubu aguze iya 500, amadubu yogura iya miliyoni. Miliyoni. Cyane. Ubundi ni ugora tubakuba. Kubaca intege. Senegal rero ibarizwa mu ikipe yitwa Madubu FC. Igitekerezo cyaje gute cyo gushinga ikipe yitwa gutya? Amadubu nyine nuko twabonye hano wenda nta ihari kandi tukaba turi twese abayibamo turi amadubu, tushigikira kiriya cama c'amadubu 100%. Niyo mpamvu twagize ikipe turavuga ati nta rindi zina tugomba kuyita ni amadubu, kandi amadubu aho icyo nziho ni international, kandi ishobora kuba ari ikipe imwe yitwa gutyo yonyine kuri iyi si. N'abandi nabo bashigikira amadubu bagende bafungure iyo kipe. Abantu buri gace utuyemo muze mukora ikipe yitwa amadubu ku buryo ko hazoba amarushanwa y'amadubu cyane, kandi muza mwirinda muza mushiramo abantu mwabanje kumamenya abari mutazashiramo ukazashiramo utugara ubu nyine gatwabaye twa mikorobe. Ubu ni twa amibe, ni amibe gusa ziri kugenda uko dushiramo tukaza twica ibintu. Muzirinde muzabanze. Hari ikintu natekereje nk'ubu ngubu Senegal wowe n'aya yawe ukuntu uri idubu uri umutabazi, ejo ukamusanga wenda urugero uko umusaza yabaye akagara umusaza vie noneho zavuga ngo kuja mu ijuru umuntu azagenda iyo wenyine, kurumva no gutabara umuntu agira ukwiwe, agira umutima we ndetse wo gukunda ubwoko. Yego, sibyo? Yego. Jevi yabaye akagara sinzi wenda tuba tunagiye no gutandukana, twotandukana pe, twotandukana, ariko namubwira ngo yirege yegera abandi bagabo b'imfura b'amadubu, yirege ace ku ndaraza cyane. Rero inama ya mbere bumugira ni ukwirega, ni ukwirega kabisa akatura. Ese wazongera gusohoka mu bandi? Oya, biza bitera isoni, uzingura akagara isoni akagara. Kera wagundi bazavuga abaswahili ngo mtoto wa nyoka ni nyoka, nawe bazamakwita ngo urakagara none kandi papa wari wowe utanabizi utazi iyo bija niyo ntiwokihakanaga kandi sora akagara isoni akagara. Kandi ngo imfura igenda nkase, imfura igenda nkase, kandi ubufura bwawe nyine niyo bwo kugenda akagara nyine ukamera nkase. Oya nubwo izo bintu tizo bana we uzaturengere bitazaba, kuko bibaye ntibibaye neza ni hahandi ngo hajya ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, uwo munsi rwo risumba kabisa. Icyo kintu cyo yogikora senze ni ukuri abasebukwe bamugaye basokuru bamugaye abagabo basigaye baja mu tugara b'abasore. Ese ubwo umugabo w'imyaka 40 irenga ubuja mu kagara ngo kazagufasha iki? Kikaka kwishura n'ubundi amadubu ntari bukubwire ngo uje ku rugamba, icyo gusaba gusa ni umusanzu, nabwo ubu ntibawukwingingira, ushobora kuwubura ugakomeza uri idubu. Ese ujenze ndanibaza utugara kwanza tumaze iki? Nihe nane dufite projet yayo ni iki? Ngo ni ugufasha ntibabonye uriya ngo agiye kumurika ngo akagara official, ariko yari ukamurikira mu maso yanje ariko mukorera ka ngo yamaze kuri kamera ngo yazanye ngo igitabo n'ikaramu ngo n'igicupa cy'amazi kiresha gutya, ngo aje ngo kumurika ngo akagara ngo official, ariko kuri iriya kamera yakamuritse naho nzamubona nkaho ari mwene wabo. Oyaye uriya mutipe yari idekaraye aravuga ati njewe umuntu yambamagaye ngo ampe story, kandi ga nawe uri ikinyamakuru ntiwokwanga gucuruza. Nimba ari uko nguko iba yarabanje akamukingirana akamusitira nk'iminota ahubwo akimara kukimuha akakimuhereza yarabikima akamuniga, nuko musitira nk'iminota 5 akavamo amaso yatuguye ngo amurire umuntu. Ariko ari umwana w'umukobwa nakunze wo muri Amerika, ewa yaravuze kabisa, yaravuze ku bintu bijanye n'akagara, yaravuze ngera aho ngaho numva neza umutima wanje uramukunze. Umukunda kubera umukundiye kubera ko ubugwanashaka. Ariko Senegal hari ikibazo nje kibaza usarire uko nguko, hari umwaka urashira uvuye muri Kongo? Oya hari umwaka urashira. Ntise ni gute utagiye gutabara da? Wowe wari ufite amahirwe uri hafi. Oya ntabwo hariho n'abandi batagiye kandi nabo bariyo. Batagiye none se umuturage abaturage bose kandi bazaba abasirikare ngo bikunde. Oya, je nza. Ese kuriya k'umusore ungana nawe uri muri Congo, iyo ari kubona abantu bari kuva muri Kenya, bari kuva he, bagatabara, iwe yicaye gusa hariya mu Rugezi, yicaye gusa atuje? Ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ni akagara, ntabwo ari akagara. Ntabwo ari akagara. Ntabwo ari akagara, ariko ni umutima. Ni umutima. Ni umutima uzubura. Oya, ni n'ubwoba. Aba harimo n'akoba. Hari umugabo watubwirije ejo, aratubwira ngo uku nguku ngo umuntu ngo kugira ngo gutsinda ibitaneza gutya ngo ni ukubanza ngo ukamenye, ukagira amakuru ngo y'intambara ugiye kurwana. Niko gutsinda ibita. Rero ngo hari umuntu uja ku rugamba kubera kutagira amakuru, urugamba rwakara agahindukiza umututu. Cyane, ibyo ngibyo bibaho. Rero ari hano kubanza ukagenda, ni ukugenda wamenya amakuru, ariko baza banavuga ngo mbere yo gusimbuka uruzi ubanza ugasubira inyuma inshuro zibiri. Ntabwo upfa kurwishora. Je ndabona biriya ntabwo ari ibintu byanje. Oya, uriya si umuhamagaro wanje, ariko nje kubafana, ndabafana 100%. Uzabavugaho ndi amadubu mwese aho muri nzamukaraga. Uzamwasa. Cyane, nzamwasa nyine nyakunda. Oya, nanje kuriya narapfuye. Kuyakunda gutya. Abantu bose, amadubu nje naje kuyabona, uza uyabona gutya, uza umubona umuntu w'idubu ukahita umenya uwo ari we. Ni ukuri bagira ishaka ryinshi n'abagwanashaka. Idubu no buriya no mu mirimo yose, umuntu w'idubu uza umubona. Cyane. Kuriya nta muntu uzi akagara n'ubunini kakandi kaza kajya mu kintu katakirimo, umuntu mukazamuyoberwa niba ashushe, niba akonje. Abafarisayo bo bakanyagwa tugara nta batandukanye n'abafarisayo. Sinzi, hari umuntu wavuze ejo ngo kuriya ngo Dawidi ngo yicishije Goliyati ngo intwaro yakoresheje ngo ni umuhumetso. Kandi ngo mu Bisirayeli ngo nta rundi rugamba rwarigeze kurwanwa bakoresheje imihumetso. Bakoresheje imbunda. Ariko we akoresha umuhumetso, agira gute? Aramwica. None utugara two twakoresheje social media, ariko byaranze. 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 Sinzi umukobwa, sinzi umuntu wavuze ngo se ngo abo ngabo bari mu gutabariza muri za Kenya na za Amerika na za hehe, ngo bashigikiye ngo akagara, ko batari kumanuka ngo babivuge bari i Bukavu? Baje mu bari i ntambara. Kinshasa babivuge noneho bari kumwe na Gisegeti, ngo yobabaga guriya ngo ibibazo Uwo mukobwa. Oya, Gisegeti yewe arabakunze se? Oya, ntabazi. Ntabakunze. Ahubwo tugara dufunga umutwe. Dufunze umutwe cyane cyane, nuko nyine biriya byose ni ukutamenya, ni ubujiji. Ntibazoba bakora. Ntibaragira amakuru. Kumukorera niko gukorera Satani, ntibamuzi ko abakristo bari gukorera Satani muri iki gihe, ntibamuzi. Bazabanza babaze amakuru ya Gisegeti. Ariko utugara nutwo gukorera ihuduma. Ariko wa mungane hari umuntu yazashoboraga agatera isengesho nanone akagara kakarimbuka. Ukaturimbura. Ariko cyakoraga abamambure mwana bagira urukundo cyane, kuriya ngo niyo bakuzura akagara ntibokwica. Kandi ntibona kubwira. Ntibona kugaya. Ntibona, oya, bokugaya. Bokugaya, ariko ntibokubwira ngo Ntibokubwira ngo va mu kagara. Ngo baba bategereje ngo uzahinduke. Uzihinduke. Iyo ahubwo. Ese urwo rugamba muza mukenera kurwana ari uko mubanze gusenga? Abanyisirayeli ubu ngubu si bo bantu ba mbere bari kurekura za misile zirenze. Misile akomeye. Noneho twebwe ndabona kiza gishaka kutwica, nuko tuzatubwizanya ukuri, tukababwira. Kandi utugara ntitwatangiye ubu nyine, ko ni nabo muri Isirayeli cage bava muri Egiputa, utugara twari duhari. Twarimo nyine. Hari harimo utugara twinshi, ariko dukenera ngo dusubire muri Egiputa. None se ugira ngo twigeze turenga hariya ku nyanja? Hari utwapfira hariya mu butayu tutaragera. Utugara natwo tuzapfa tutarashika mu gihugu. Itwo twikora twose, umenye ko buzapfa igihugu kitarashika. Ikibazo ni uko bazakomeza kwisaza hanze mu bihugu by'amahanga, igihugu cyamara kugira umutekano bakabura aho bakwirwa, kandi igihugu ari icabo. Cyane, ahubwo kera babuze aho bakwirwa. Urambwira ngo arakagara kotibuka Bukavu ubwo nyine. Reka sinzi uko byavamo. Ewe, uko nguko akagara, ewe, Bukavu gaho ntibahagere. Bukavu ga ni harya babyita icama? Ni mu cama. Ni mu cama c'amadubu kabisa. Cyane. Ariko akantu uza nibaza, uko utugara. Tuzashakira amadubu, bizagera igihe dushakira amadubu. Ahubwo nje icyo kibazo nari nkigiye kukubaza uko nguko. Ese kuriya ufatanye n'umukobwa ejo ukumva ngo ise ni akagara, uzogenda gute da? Ariko icyo kintu kiragoye. Ariko nyine ngwaje kubera ko ndi idubu. Nzamuna nje ntabwo nashaka umukobwa isa ari akagara. Kuriya kera na mwana babaye akagara. Kuko kimwe nanjye bonyita ngo papa ni akagara, nanjye bakaza banyita ngo ndakagara. Rero umwana w'akagara nashaka nonabona na nimero yiwe gusa bakayinteramo pasi. Mfite gahunda. Nuko ntabwo naba nkimushatse, naho twamenya tukaza kubimenya nyuma, naho namukatira. Je niyo haba hasigaye sitori n'akazi rimwe ngubu. Reka twihutishe iminsi tube turi na gatanu. Ejo hari na gatandatu dufite ubukwe. Ayo makuru akangeraho gusa. Mu rwego rwo kugira ngo mperereze neza, ubukwe ni ubusubikisha. Ahubwo ubanza ukabusubika. Nkabanza nkabusubika, nkabanza nkamenya neza amakuru ari. Noneho wasanga ariko. Nasanga ariko. Tano kwirirwa nzuyaza. Kuja mu rugo rw'amadubu duturanye nkazana n'umugeni. Kwa mushitsa. None hari idubu ryo kwimirindi dubu umugeni. Oya ye nuko. Amadubu turashingirana, amadubu turasabana. Kuko duhuje umutima cyane, dufite intego imwe. Naho utugara jese noshaka na petit frère yo mushaka no musubiza atari wanje. Oya none se ninka kwa kundi abazanye andi maraso mu muryango. Muzabyara abana bafite ba sekuru ubutugara. Kandi mugiye kwa sokuru. Ugiye kwa sokuru, ugiye kwa so, ugiye mu kagara. Ugiye mu tugara yaza. Nagere bamutamike utugara. Utugara twabaye nka kurya k'uburozi. Nk'ibiheko. Umwana aza gusuzana bakamutamika ibindi. Amagambo atari meza. Mu by'ukuri nanone aho kugira ngo mba ahantu ntukwa. No janto ntazi ko hari n'ibimfitiye umumaro biri. Kuriya mu madubu. Kuba mu madubu niko kurara mu nzu ikinze. Ifite umutekano, yizewe umutekano ko gufata kujana muri presidence. Nko kuhagize neza mu madubu. Bakamagushira muri White House mu cyumba kimwe cya nyakwigendera Trump wanze guha abantu amahanga. Akagicuri nyakwigendera nyine. Ariko uriya mugabo je sinze nanamugaye. Jeka naje sinza mugaye. Hari kimwe azavuga ngo bamusengere, ngo bamugire gute, ariko nje sinambishigikiye ngo uriya mugabo ni umunyabwenge. Uriya mugabo ni umunyabwenge kandi nabona ngaho yo bari idubu. Ntabwo ari akagara. Kandi uriya mugabo nta nubwo ari akagara. Ntabwo ari akagara uriya mugabo pe. Iyo bari akagara, iyo kwama bareka mwese ahubwo yuteza intambara igakomeza abantu bakomeza bakava mu gihugu. Bagava mu gihugu. Nawe uriya ashigikiye amadubu. Ese murashaka barekure mugende w'abandi. None igihugu cyanyu nikimara gufatwa ko kizafatwa, kizakurwamo n'abandi. Nandi gani mukireka. Kandi gani mugere uriya mu ifaranga. Tutakongera kugaruka bizotugora kugora cyane. None mureke tubabe tugumane hano muri Afurika. Tubabe kiriya gihugu kibona umutekano tukijemo, tuzaba tuje imahanga tugiye gusura bakaka na ba Trump b'abarwanashaka. Trump ni umurwanashaka, ni idubu rikuru. Agaca nuko azasaza ntaramubona gusa. Ariko nari mfite kuzamuramutsa nkamubwira ati sha ibyo wakoze uri umugabo, ariko hari abakwita umugabo nanone. Ese yarafunze namwe mururiho kugenda? Oya nje sinari nduriho, ahubwo kuranje yarafunze gutya ndavuga ati habaye Virgile. Hari Virgile ibaye gutya ako serugo we. Nari ngiye kumuhereza akantuza ka Yuda ariko reka mbyihorere. Oya ntabwo ari Yuda, ni umurwanashaka. Idubu rikomeye. Kuri uriya mugabo, ahubwo ikintu gihari cyo ni kimwe. Namushaka amahanga mubanze muje iwanyu, muhubake cyane, muhagire neza. Trump ntazaza abanga muturutse mu gihugu kizima. Babona ko abari abantu bo muri Israel ubu ngubu sibo bahanga dufite ku isi. Nibo bahanga na nabo bakora za Amerika no mu bindi bihugu. Rero impamvu banabashaka kubafata iwabo, bafite igihugu cabo bakoreye. Kuragira ngo none se niba Trump avuga ati ngiye kohereza abantu baje gufasha Israel, kugira ngo nuko Israel aba ari agahugu katifashije. Oya. Oya. Ni uko Israel nyine bafite icyo bashaka. Icyo bashaka. Kandi bari kugiharanira. Naho twebwe ngo Trump ngo yafunze, basigaye bamusengera amasengesho ngo Kandi Trump amasengesho yanyu yaza kuba ari amasengesho ahindura akora. Ni ukuri kw'Imana Trump ntabwo aba akiriho. Aba yarahavuye. Kuko mwese mwaramusengeye mu mitima yanyu. Ngo have, ngo have. Ahubwo njewe ikintu kinteye impungenge ni abantu bariyo. Abantu bariyo njewe ibi ngibi yibihagarika ngo bigire impact ku bantu bari iriya. Abantu bari iriya abareke bagume mu mirimo bakore. Bakore. Bakore batere imbere. Batere. Naho se nitugendayo twese tukajya kuba ikivunge, ibyo 2000 ukorera ku kwezi uzaza utahana kimwe kuko tuzaba turi batatu. Cyane. Turi batatu duhe ibyo bitatu, nawe ukorere kimwe, none nawe kugira ngo tubisangire rata, urumva utugumayo ukazaza utwohereza 50 ya miti. Noneho rero abantu Abantu bo hanze muri iyi minsi, niba ari uko muzi ko nta wenda kubasanga, muri kuyimana kabisa. Babaye tugara mu Muri mu kuyimana. Basigaye Ariko bayimana. nje ndidekaraye, nta muntu ufitanye nawe ikibazo. Jega ntanabo tuba. Nta nimero yo muri Amerika ugira? Ntayo ntunzemo, ndazitunze ariko z'abavandimwe tu, ariko nabo baze kwigira nk'utugara. None umuntu utakora ibyo abandi bakora ni akagara. Ese wamenya ifaranga zanyu zota izuba? Ifaranga zitota izuba, kandi noneho basigaye bamavuga ngo zarabuze. Nibatahe tumenye ko zabuze. Ese baje tubasangira. Niba ubukene bubi aho ari hanze, ubukene bwarabaye, baje tugasangira bike dufite twebwe hano. Bazaze, ntabwo umuntu uzataha akaza ngo ubukene bwarabaye, tuzamufata neza. Uwo ngo tuzamwitaho kabisa, twakora ibishoboka byose akabaho neza. Ariko bamwe usigaye bamubwira ngo ubukene ngo bwarabaye. None rero unabwiye ejo bundi yamubwira ngo noneho ngo narakubiswe. Warakubiswe utuye muri Amerika umaze imyaka ingahe? Njyewe ntuye hano mu iyi nkambi. Ngo yarakubiswe? Ngo yarakubiswe, iryo jambo niryo ryanditse. Keretsaga baramutegamiye bakamukubita. Naratekereje ni iminyafu se yakubiswe? Iminyafu yakubiswe. Arambwira ati ni ifaranga, ifaranga zarabuze, taha tumenye ko wageze crise yakugezeho. Ugiye kubera ko nganira n'abantu benshi bo muri Amerika kandi b'ingeri zitandukanye. Abantu bari muri Amerika nza mbumva cyane. Nza mbumva cyane kubera ko nibo bantu ba mbere, nubwo umuvandimwe Ndakangwa yavuze ngo natwe hano twishyura bill, ariko mu by'ukuri abantu bo hanze baragowe mwana. Noneho keretsaga ufite nk'imisore nk'itanu mu nzu, uwo nguwo aba abayeho nk'ukuntu hano wowe ufite uruganda rwinjiza buri munsi bitagusaba kujayo, wowe gusa amafaranga akizana kubera ibikorwa wubatse mbere. Ariko umuntu uriyo w'umubyeyi, cyane cyane ababyeyi barabizi, nk'ababyeyi usanga ari umubyeyi umwe ufite abana batanu, abo bana batanu bose ari abanyeshuri. My God! Ababayeho ubuzima biba bugoye. Bikaze, ababayeho ubuzima bugoye. Itekereza kwishyura kuri charge y'inzu, umuriro, biriya byuma byose biba mu nzu, kuko biriya byuma byose biba mu nzu ngo zabyishyura. Zabyishyura. Ngo uce ubukonje, ariko umuntu yo kwiyishyurira barafu. Ngo yishurire barafu. Hari umuntu noneho ejo bundi wansekeje, waherutse kuvuga ngo basigaye ngo bishura ngo n'umuyaga. Nkibaza umuyaga. Niwo uwo nguwo navugaga. Je nkazaniye ati ni uyu muyaga se bahumeka, uyu nguyu bakira? Kandi igitangaje baba bishuye umuriro. Babishyura. Barangiza ahandi cya kintu bazana bagacomeka kuri wa muriro bishuye nacyo bakacishura. N'imbeho nayo bishura. Umuriro barangiza bakishura. Bishura umuriro usanzwe uyu nguyu wo ducanisha, tugakoresha ducana amateleviziyo, barangiza bakishyura ubushyuhe. Bishyura ubushyuhe n'ubukonje. Ariko nanone aho kugira ngo muzamwishyure ubushyuhe, muzagurire ibiringiti rimwe nanone. Uzaza ukenera ubushyuhe azacikubitamo. Bazagure za reni se, ni za reni cyangwa ni za byuka twishime. Bazita ngo Uzi byuka twishime? Urayizi? Oh, sorry kabisa, ah ya byuka twishime ndakizi. Kiba kimeze gutya. Hari ubwoko bw'ibiringiti ga ni bwinshi. Ari ikindi bacita gute, kamerama? Ntaco uzi? Zabaho za reni. Byuka twishime tuno twano, sinzi ukuntu hano mu nkambi batwitaga. Nuko mwigeze kudukoresha hano. Bro. Zari nk'amatora. Gusa igihe cyarageze ubukire buratera, ahantu hakajya hakigurisha icyabiri. Abiyaza umuntu wigurira ikiringiti cyabiri, ishuka igura 6000 ukagurisha ikiringiti cyabiri. Kandi bari byo bigeze gutanga hano bifite double. Byiza. Murangiza Se sha wariyeho pâte jaune? Pâte jaune nayiriye narwo naje muri Congo. Arantu nageze ndayirya, ariko ibiryosheho imeze nk'uriya uyu nguyu, nimba ari poke, nimba ari sayidiya. Pâte jaune hano ngo mwarayiriye, mwarayifunguye? Hano twabaye nk'abayikoraho igihe kirekire. Abantu babaye hano mu nkambi kera murabizi. Ewana. Aba bantu ikiza kintangaza, abantu si uko hari abantu bagiye hanze bagutanze, wageze hano mbere yabo barangiza baragutanga. Cane hano se hano ga ni loto. Ahangaha ni ugutombora. Ni ugutombora kabisa. Ubu ngubu abantu basigaye bagenda urusorongo, ntumenye ngo hagiye wa hehe. Ariko Kongo izobona amahoro dutaha. Kongo ahubwo kera yarayabonye, gusa no abantu babuze. Ni uko abantu ahubwo abantu bari se ni amatike yabuze. Amatike. I Goma hari umutekano. Bukavu hari umutekano. Bukavu hari umutekano. Kamanyi. Mu Rugezi hari umutekano, mu Rugezi iriya mu Minembwe hari umutekano. Abantu babuze iki kuvuga ngo batahe? Ese no kubunguka nabyo byabaye ikibazo? Bazabunguke barahunze. Umugore umwe ngo mayimayi ngo yamusanze mu wiwe, aramubwira ngo leta bunga. Uko kubera kwa guhamuka kwacu twamenyereye, umumayimayi aramubwira ngo leta bunga. Uko sinti yaramusabye nk'umutsima. Ifu. Ifu. Yaramusabye ifu. Umugore we n'umutima uhagaze cyane ngo yaye yewe ngo simbunga umugabo ataraza. Yarangize baramubwira ngo nabunge. Ntabwo turashize ruguru. Bamenyereye kubunga bacu. Babunguke kabisa. Biriya bintu bagize byo kutabunguka kandi igihugu carafashwe, ntibabunguke kabisa. Bagerageze batahe. Batahe. Batangire bubake amasoko, tuzagenda tubasange. Ku isoko za ruguru Tuje kuyarema. zakaza zimera neza. Irya gatatu. Kureba mu gatatu, kureba mu kangahe, ariko usarira amasoko y'ino ntazamera nk'amasoko. Sinzi ukuntu azamera. Uzi uko amasoko y'ino utazumenya ngo azarema ryari? Hano buri gace kagira umunsi wako. Kagira umunsi wako, ko ruguru ukazamusanga ngo isoko yo mu kangahe, ukamusanga imihana yose nimwiremera. Kandi hari igihe usanga umuntu buri soko ararirema. Buri soko karirema. Niyo mpamvu ruguru hatari haba n'ibintu uzi ko ruguru hari haba nka firigo, kazagura izo imboga n'akazi rimwe zikageza ku kandi kazi rimwe. Kandi zitagiye mu cuma. Zitagiye mu cuma. Murumva nk'aho hantu wamara muri Amerika ukishura icyuma cyo Ukishyura gukonjesha. Ubukonje. Abantu baradanganyitse. Bakishyuraga ngo icyo gufura. Ngo icyo gufura, tuzafura amaboko twebwe inaruwa aturike dufite kuzacisha. Ese kuriya abantu bazava hano bakwikiye amavarisi bagize gute, bagera iriya ngo bakabura ngo bakazaba bafurira ngo mu kantu ngo kitwa lavabo ngo kangana gute. Aho kangana gute? Gutya neza nyine, nabwo uwo nguwo aba ari umuntu nyine w'umunyamuhate cyane. Ufura. None bafura gute bo? Ni mu kujanaga mu cuma. Cuma. Mu cuma bafuri nje. Mu Nafura. gihe twebwe wikondera muri rwiko. Ugatibuka mu ruzi, ukayakubita, warangiza ukayanika mu byatsi iruhande rw'uruzi. Warangiza nawe ukagarama. Ukagarama. Ukabanza mu ukumva umuyaga w'amazi. K'iminota nk'ingahe. Actualité. Kingre. Devar. Karuve. Ariko mote. Ariko hari ahantu. Ariko umunsi tuzoshikayo gutya, igiterane cya mbere ni njye uzaba host. Uza hosting. Igiterane cya mbere ewane zavuga ikintu. Cyangwa nje nzatanga umwanya wo guhostinga, nubarare gusa nje ndyame nanone. Umunezero. Umunezero ntware. Ni ukuri abantu bazabivuga bakagira ngo ni blague, ariko Ukubura aho ngaho umutima urahagaze ngo Amerika, njewe dore umutima uri iwacu. None usuko nje none usigaye mbona je nkaho ntonayijamo aho bigereye ahangaha. Nawe habayemo utuntu twinshi cyane, abantu hari abatanakikunda. Nta bantu yarambiye abantu. Yarambiye abantu. Kandi abatararambirwa nabo. Mbifurije kurambirwa. Nibatarambirwa ntibazagira umutima wo gutaha. Kandi iyo abantu buri gihe iyo abantu batashe bazatahana umunezero mwinshi cyane. Uzi ingene bakaza barira bahunze, batarabona impunzi zazihunga. Kuriya sinzi umuntu wavuze ngo iyo umuntu ari guhunga, ngo kugira ngo umuntu ahunge biragoye, ariko nanone no guhunguka ni urugamba. Naho ni urundi, ahubwo ngo wari bukomeye kurusha guhunga. Kuko uku nguku abantu benshi uku nguku barahangaha bababwiye ngo amahanga yarahagaze nk'uko ubu ngubu bimeze, bakababwira ati: "Okay, ukeneye gutaha niwe dukorera." Abenshi bavuga ngo turaguma hano. Ukeneye gutaha niho bakorera, atahe, atahe muri Kongo. Abenshi hano ni ukuri ko Imana buvuga ngo turaguma hano. Hari umugore njewe numvise ejo bundi yambwiye ati: "Njewe nubwo buvuga ngo iki, sindakagara, ndi idubu, 100% ndarishigikiye, ariko bakubise ryo gutaha sinutaha, ngo nta kintu na kimwe azi cyo muri Kongo." Ariko buriya twe twavuye dufite utuntu tuzi. Imana yarakoze, kuko utwo tuntu tuzajya dukomeza kudukumbuza. Ese uko wavuye uzi ngiki? Twavuye nzi ibintu byinshi da. Ni nk'akahe kantu uzawibuka akazi ukora muri Kongo nyine kagwa? Akantu nakoze na n'ubu nyine abantu baza bambwira nkumva ni ukwiseka naje, ni kamwe. Ni akahe? Urabona umwana iyo ategereje ngo nk'ibiryo bya nijoro, urabona ukuntu bikunda kugonga amasaha y'abantu bari guhunyiza da. Nje se nabaga ndi guhunyiza, narabyikoreraga jenyine, ari uko wabivuga gute? Kugira kwihunyirisha, akaza wisinziriza, ugata ijosi, ugatsinda ijosi. Neza akamamera gutya, nkama ngakubita gutya. Kandi uko Noneho akama mbanza nkareba ko umuntu agiye kundeba, nkama nkomeza ijisho nkaritwara rikarinda ribura. Aho ari kuri maso? Ariko ndi maso. Ari umubandi wa Barangiza bakabimpa. Ko none kuri ko kantu ni sawa. Je icyo nkundira cyane, nza niba icyo nkunda nkumburira Kongo ni kantu twakaza dukinira akabumbu. Karaoke wa. Kina akabumbu neza neza muri, uzi uko, uzi icyantangaje? Kuva kano kugera Kayonza cabaga ari ikibuga. Ari ikibuga kimeze neza, neza kirambitse. Kidakeneye ngo umuganda ngo kugira ngo nta muganda. Utwatsi turinganiye. Kandi ukanyerera mu byatsi nta gukomereka, ariko ubu ngubu twebwe twese twabaye twabaye inkomere. Dufite inkomere gusa imibiri yose. Ni ukuri basigaye bati nkaho namwe ngo dusigaye duforoda. Musigaye muforoda. Naho turi abakinnyi. Turi abakinnyi iri iwacu. Ruguru. Ntawakeneraga godi. Ntawe akazi ukenera godi, ukaza uza kubita amano mu byatsi gutya kinukana ibitsinsi kandi ntuvunike, ntunasige ni agahu. Tusigaye agahu, ariko ubwo nyine uruhu rwashiriye mu Hano usigaye ujya hano mu kabuga bagukubita igitugu gatoya wagwa hasi ukagarukana. Ugakomereka, wagira gute ugakomereka. Ariko iri iwacu ni heza cyane. Iwacu ni heza, cyangwa uzi ngo Ariko da ko mu bintu bitanu uza wibuka neza. Reka tuve mu Kamanyura ko hoga ni Akamanyura ko mu iviri. Niho mu Reka iviri. Tumanuke iri iwacu mu misozi miremire za Minembwe no ku Ndondo niba ariho wabaye. Ku Ndondo. Ni ibihe bintu bitanu biza bigutera gukumbura neza, rimwe na rimwe ukabanza ukicara? Icya mbere nje icya mbere nyine ni umupira, akabumba aho twakinira. Icya kabiri, tuntu nyine, imbuto. Imbuto. Imbuto zo muri Edeni, matunda matakatifu. Izufu ariko bacu Kongo we. Hari umudeje wundi twakoranye ikiganiro, ndamubaza ngo se niko uza wibuka, arambwira ngo uzayibuka ngo mitangatanga urayizi, ngo niyo akaza nyine kubera ko atarazi ibintu byo kurya, ngo akumbuye kurya umutangatanga. Yatugize gute uko? No kudusebya harya. Yaradusebeje. None ikindi kintu kiza nkumbura imbuto aho, amata, ngo amata y'intuzi ugira ngo barayafunguye. Muri Kongo nanyweyeho rimwe amata atetse, rimwe ryonyine mu myaka. Nabo baba bateye inka amasindano, bayavakise. Hari umusore umwe uherutse gukubita ifuraze, bamwita Kakote Kado. Ndamuzi Kado. Yamavuga ngo nyabuna ngo mureke kurwanya abacuranzi, ngo gutya ngo pade ngo yamaze kutwinjiramo, bimeze nka kwa kundi ngo baza batera ngo inka ngo kirorine. Inka bazayitera kirorine. Oya ye, bazayipuriza kirorine. Ngo baza bayitera ngo mu rushinge. Ngo mu isindano. Uwo nguwo. Uko yarashatse kuvuga oxy. Oxy ikaba yarayitiranya na chlorine. Ibyo ni byo bintu tuza Inka z'iwacu dukumbura. ziba zirya ubwatsi bwiza, ntiziza zirira mu biraro, ziraragirwa. Iyo igihe cy'izuba kigeze baja mu mirimba no mu misozi n'ahandi. Bagasura naho ngo izo Bagasura. muri Kenya harya baravuze ngo izo zirya iki? Izo muri Kenya zo manza zirya n'abantu ahubwo Ngo izo zirya nimba ari ni amapampa. Oya, ni za mboga zabo, bya bihuru byabo bita ngo Iki? ngo sukuma wiki. Sukuma wiki ngo nizo ziza zirya. Ariko abantu baze batahe, tuza turya, tuza tunywa ya None mata. Ni ikihe gihugu hano mu Rwanda, tuvanemo Congo, ikindi gihugu hano muri East Africa cyangwa hose, ibindi bihugu byose biteyemo Abanyamulenge, ni ikihe gihugu ujya ubona kigize kirimo umuco nk'uwo muri Congo neza? Ni nk'iki cy'u Rwanda byihuse, cy'u Rwanda ico kibagiramo umuco uzi nk'iriya mu Bigogwe. Ni biriya bintu ndabikunda. Niyo ngeze kuri nka TikTok nkakabona, nzama ngahunamiraho nkakareba. Kandi haba imisozi uzamubwira ngo uri iwacu neza. Uzabona ngo birura, uzi kubirura? Kabirura amata, bagakama bakabirura. Bakongera ukongera bagakamira mukongera. Kandi uko ukabanza ugahagira hariya hejuru utaragera mu ndiba. Naho twebwe ubu ngubu basigaye ngo uje kunywa amata ku cuma, ibyo bintu byari byarananiye, uje kunywa amata ku cuma. Hano ngo ushaka kunywa amata mazima ngo aja ku cuma. Ngo aja ku cuma. Ya, ku Ayo cuma. mata ava mu cuma. Icuma ni ayahe kigira? Kigira ayahe mata? Kigira ayahe mata? Niryo ryari bakamiye mu cuma. Ni irihe cebe ry'icuma? Abantu baragize ibyo bintu byari byarananiye kwakira uja kunywa amata ku cuma. Niyo wari wabona baragira icuma. Kandi hari ahantu uza nifuza kuhagera, nzavisita tu. Kandi nzokujanayo niba ukiri inaha ngaha. Iyi niho ndacyariho. Nzokujanayo kuko abakunzi bacu mukomeze mwitegure, noneho tuzajayo. Ewana. Tugiye kuragira tunabahe tubeho nk'icyumweru. Ariko tuzaveyo dushishe. Tuzakama abantu bazareba ingene tuzakama. Kamera tuzayijana ariko ntabwo twoyisiga. Oyisigaze aba bacu se bamenya aho uri? Ni ukubereka iwacu ingene twari tumeze. Ni ugukama nkavuruganya, uzi bazi kuvuruganya, gukamisha amaboko yombi, gakama gakama. Nza nibuka ingene nigeze ndi kwiga gukama, arakunda akazahita ngo ni ugukama agashekure. Kaza kagira gute, ukama mu gakombe nuri hariya epfo akama yumva ngo nyene wawe ukama ngo Akaza baca epfo y'ikibuga. Bakamwumva bakaba bati utive kariga uko biri kose wakubita gake gusa. Uri epfo akama yumva ni kakundi k'urusasu kazurasa ukama kazagira ngo korarasa. Ariko man, gukamaga nabyo nabonye biba bisaba ubuhanga. Oya, ntabwo bisaba ubuhanga, bisaba ni ukubyisha ikintu cyose ni Ko hari ukuntu umuntu ashira hano. Ni ikigozi censi. Hano hariya twe twahitaga inkongoro, hano byabaye icyansi neza, ukamubona neza yicaye akabuno ntikari kugera hasi. Ugatangira. Kagatangira. Ugatangira ugakama ugakama. Si ubona Warangiza akama gusingiriza gutya. Ngonywa birura. Bikumbuye kubirura bacu. Turabikumbuye. Cyane. Tuzoja. Tuzajayo vuba aho kandi. Kandi iwacu kandi turi kujayo vuba, ariko dufite ahandi hari umuco w'iwacu hameze nk'iwacu. Iki gihugu ni cyiza cyane wa. Igihugu kizama kitwibutsa iwacu, kuko urabona nk'iriya misozi hari abatwitse azamanyibutsa ruguru. Bazamatwika igisambu cose. Igisambu kigasha kikarenga. Kugira ngo babone ukuntu bahinga. Hano gaho baza bahitwika kugira ngo ubwatsi ngo bumere. Ngo bumere. Ese nkubaza akantu. Uzi umuhira? Ico Kinyarwanda kiraremereye. N'ikinyamurenge. Urazi umuhira? Umuhira ni nk'urwatsi rugize none. Rugize gute? Ibyatsi nyine, ahantu hari ibyatsi byinshi cyane. Byinshi, oya. Muhira nyine ni kandi batwitse kugira ngo ubwatsi bwongere bumere, bwa bwatsi butoya. Kiri ubwatsi bw'ubwana bw'ibwana z'ubwatsi. Ariko hari ijambo ryari ryarananiye kuvuga. Iri Nyine tuvuge urugero nkawe, nkubwiye ngo usubiremo aya magambo nyine uyivugaho, sibyo? Urumva? Ubwo urabyivugaho, njye ngiye kubikuvugaho, ariko nawe urahita ubyivugaho. Barakugonze uhita uhwera. Barakugonze uhita uhwera. Ni wowe ugiye kwivugaga. Ntivuga gute kandi barangonze uhita uhwera? Ko ari bivuze. Uhita uhwera, no kandi batarangoze. Nyine ga ga kuyirozaho. Kwa mufano. Kwa mufano barangoze mpita mbwira. Mpita mbwira sicyo Kinyamurenge cyangwa mpita hwera. Mpita hwera none arabo bivuga. Ariko none ga abantu mugende mukumbure iwanyu. Bakumbure iwanyu mwese ga hariya ni iwacu, ni gakondo yacu, ntaho tuzoyihungira. Ntaho nta na hamwe. Ibi ngibi biri kuba kuri iyi si muri iyi minsi bikomeze bibigisha ibintu byinshi. Kuriya niba muri kubona Amerika yari yishimiye kwakira abakozi kugira ngo kampani zabo zitere imbere ikabihagarika. Mukomeze mubyitegereze neza murebe icyo isi iri gushaka kubereka. Bakura isomo rikomeye. Niba muri kubona Irani yifata igatera Katari ari Abarabu, noneho twebwe umwanzi dufite Mayimayi, dufite Wazalendo, dufite Umurundi, dufite Umukongomani wuzuye, tukagira n'Akagara. Akagara niwo mwanzi mubi. Kandi noneho umwanzi kuriya umuntu mubana niwe uzi ukwica neza. Kuriya gahunda turabana. Tubana mu mazu, tubana mu nsengero, mu masoko nibwo tugurira ngo ni bene wacu. Uzana dutamika. Ariko reka tureke amakuru. Twebweho noneho tugenda nuzuja kurya akantu uzoza ubanza ugenzure nimba katari akagara. Kuko akagara gafite inzira nyinshi kakwiciramo da. Kandi ubwo twari tutuvugaga ahubwo dufatira. Nje ndidekaraye, nje tunahuye nkamenya kuriko ni ukubwiza ukuri ngakubwira turimbwa. Oya noneho kurumva hari igihe biza bimbabaza iyo ndi kureba umuntu yagiye kuri televiziyo hariya akavuga amafuti, yamara kuyavuga ukamusanga abantu bamushigikiye k'igihumbi cyose bari kumwandikira ngo felicitation, kandi muzi neza ko ari akagara. My friend, niba iyo televiziyo ari iyanyuga kugira ngo muzamutwereka ko umuntu mumukunze, twe ntituzabikozwe, tuzababwiza ukuri. Tuzababwiza ukuri. Niba muhinduka muhinduke, nimudahinduka nanone imvira bategereje. Indirimbo zivuga ngo tuzababwiza ukuri ngo abanyanga abanyange n'abankunda bankunda, tuzababwira ukuri tugara, kandi bonyine nabo barizwa ari utugara. Tuzatuvuga, abavuga bavuge n'abaceceka baceceke. Natwe tuzatuvuga abatugaya muziyanzuze ku Kagara Official, namwe muje ku ikaratasi yabo tubamenye. Ese ubundi ko mutazamwerekana? Ariko uriya mugabo wamungane sinzi umuntu wamushimiye uriya kabuye wagiye kuri televiziyo akiyerekana. Kuri uriya intwari twamenye ko ariko kandi cyashika imurimo. Kandi kuri ari utugara dufite mu nsengero, dufite hehe tutazi iyo buva niyo buja. None ugende mwiyerekane tubamenye, tumenye umwanzi turwana nawe, tumenye n'ukuntu turwana namwe. None se nimutwihishamo muzodutsinda, kandi si byiza ko akagara katsinda. Umwanzi mubi ni wo muturanye, ahubwo wagira umwanzi mudaturanye cyane. Kandi nta mwanzi muto haba, ko akagara gato gahari ko kwica, ko gukuraho kabisa, gafite strategy zose kakoresha. None ga reka dusoze dushimire abantu badahwema kutwitaho, abantu badahwema kudukurikirana. Mu by'ukuri uriya mwanya wawe ufata ugafungura link yacu ukaja kuri televiziyo yawe ugapureyinga utitaye ngo abana bari muri salo, mu by'ukuri uriya mwanya tuza tuwuha agaciro kandi turawubahira. Icyo tubasaba, mugende mukomeze mudukunde, mudushigikire. Nujya ureba ikiganiro cyacu ujye utwandikira muri comment utubwire, namwe tubamenye. Mu by'ukuri nta gisa no kumenyana cyane. Kuri aho usanga uzi undeba uri nka mama wacu ukaba utanandika comment ngo bamenye akumenye uri. Ejo bundi tutazahurira muri Virgile Circulation bikaba ibindi mwamudevya, turi kudevya kakudevya cyangwa ukamudevya nonega odevyana. Nonega mu by'ukuri turabashimiye, dushimiye abantu nk'uko natanye bivuga, Abantu bari muri Amerika bose, abantu bari muri Canada bose, abari muri Australia, muri Aziya, za Bangladesh, za Iran zose ni muri Aziya. Abantu bari muri Europe, muri Europe hariyo famille yacu, hariya mu Bufaransa hariyo abavandimwe twabanye hano, Norvège hariyo abavandimwe. Ewana nsuje ntemba cyane, ntemba buzi umuhungu uri muri Norvège ahantu bita muri Oslo. Ndakwakiriye da muri aya materaniro, wisange kabisa. Dusuje undi mugabo, abagabo batuye mu Bugande. Mu Bugande hariyo abakunzi bacu, mu Burundi hariyo abakunzi bacu, Kenya, Kenya, ubwo hasigaye Tanzania. Tanzania aba Abanyamurenge baraba kandi nabo bakunda abagabo b'ijambo, badushigikira aho muri mwese tutarondoye, kuko ni ukwibagirwa kuvuga igihugu utuyemo, ariko si ukwibagirwa umutima cyangwa se urukundo rwawe ujya utwereka. Aho muri mwese turabashimira, dushimiye abantu batuye hano mu nkambi ya Nyabike, kuko ni mwebwe tuziranye cyane, muza mugira neza cyane. None nshimiye uwacu, uyu ni umugabo w'ijambo kuri zino kamera, muza mumufata nk'umushumba, afite amavuta yose kandi iwega ni zwile kabisa, kuzura zikameneka. None mwagize neza kubana natwe. Croire cadre deva hari ibintu tubonye ariko si byiza ko tugira. None mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha kubwo kudukurikirana, tuzatsubire ubutaha turi.